Iyo abantu bakundana ni ngombwa ko basezerana mu mategeko cyangwa imbere ya pasiteri? Bakundana ubwo ni abashaka kubana nk'umugabo n'umugore? Yego, si n'imbere ya pasiteri, ni imbere y'Imana niko bavuga. Ni ngombwa ko ibyo bintu bibaho? Byaterwa n'icyo bagamije, ariko muri rusange abantu babaye bakundana ntago bisaba yuko bajya gusezerana imbere y'Imana. Ntabwo mbizi ubwo icyo aho bahurira n'Imana kugira ngo basezerane nayo. Hanyuma n'ikindi gihari, niyo uvuze ngo imbere y'amategeko, burya amategeko icyo abera ni ukugira ngo arengere umwe muri bo, kuko baba bazi ko bishoboka yuko mushobora kuba mwatandukana se cyangwa mwagira ibindi bibazo mutakumvikanaho. Murasezerana imbere y'amategeko kugira ngo nabura mubashe kuba mwazarengerwa n'itegeko. Ariko ubundi abantu babaye bakundana by'ukuri ntabwo gusezerana byakwiye kuba ari ngombwa. Ahubwo ikibazo ni uko umuntu tuzi ko ashobora guhemuka cyangwa se hari inshingano adashobora kuzuza se, cyangwa nk'uko amategeko abivuga ngo nk'uko mwabyiyemeje kandi mugakurikiza amategeko y'igihugu cyanyu, nibyo n'ubundi ni uko muba mwarabyiyemeje. Rero kuko amategeko ibyo mwiyemeje mushobora kutabigeraho, aho niho amategeko aza kugirira agaciro. Birumvikana yuko rero ibyo bibaho kubera yuko ubundi burya abantu baba badakundana, cyangwa se bashobora kuba bakundana ariko mu gihe kizaza bakazaba badakundana, kuko nk'uko Abafaransa babivuga, l'homme n'est pas parfait. Alors nibyo bituma, kuko umuntu hari ikintu aburamo kuko aremye mu mubiri, niba abura rero muri icyo kintu birashoboka yuko amategeko ye yaza akagira umwe muri bo arengera. Bishatse kuvuga ngo ntabwo bakundana mu by'ukuri iyo bagiye gusezerana. Cyane rwose, kuko ubaye ukundana n'umuntu ntabwo byasaba ko musezerana. Ndizera utarigeze usezerana n'ababyeyi bawe kugira ngo bakomeze kukubera ababyeyi, cyangwa se niba unafite abana ngo usezerane nabo kugira ngo bakubere abana. Nta naho biba keretse kuri wa mubyeyi gito wenda wananiranye akanga abana be, cyangwa se abana bakaba bakwanga ise, birashoboka. Ariko nta mategeko ahari ategeka umuntu kuba yakunda umubyeyi we. Binashatse kuvuga rero urwo rukundo urumva ko rwizana. Hari none se uretse abasezeranye nta bandi bantu bakundana batarasezeranye? Barahari cyane, barahari. Ese nta nshuti ushobora kuba ufite ugasanga ni inshuti yawe magara yakadasohoka neze muba mwarasezeranye? Hasezerana ubundi abadakundana cyane. Yemwe bantu mwasezeranye. Sezerana abantu badakundana. Mwaye mukundana ntabwo mwasezerana. Ntabwo mukundana abantu bagiye gusezerana. None se murasezerana ngo bitagenda gute? Kugira ngo umwe atazahemukira undi azamukunda. None se mwabyemeranyijweho nk'uko ugira inshuti yawe magara, ugasanga niba uri umudamu cyangwa se uri umukobwa ushobora kuba ufite umuntu ushobora kuvuga uti uyu nguyu ni inshuti yanjye. Nta sezerano muba mwaragiranye habe na rimwe, muba muri abo mwikundaniye. Mbese ntibishoboka mukanakundana kurusha wenda umugabo n'umugore babana. Kandi tunasuye inyuma kera amategeko wenda atari yabaho, uretse ko hari n'ayari rusange agenga sosiyete, burya iyo umugeni bamusabye cyangwa bamukoye biba bibaye kuko no mu muryango. Ariko nese ababyeyi bacu se cyangwa abasogokuru n'abasokuruza nta hari ababanye bakanda basazana badasezeranye, byarababujije se? Ahubwo nk'igihugu se cyangwa sosiyete ireba ibibazo bishaka kuvukamo ku bana muzabyara cyangwa umwe ushobora guhemukira undi, akaba ariho batekereza itegeko rikazira. Ntabwo itegeko riza ku mpamvu z'urukundo. Yego. Ahubwo itegeko riza ku mpamvu zo kurengera ibishobora kwangirika, zo gushwana kwanyu mwembi. Cyane cyane niho itegeko rigira agaciro. Iyo mwashwanye ntubona agaciro k'amategeko. Nuvuga ngo tuba tugiye hariya kwiyanzuza. Wewe ati dore mwa bantu mwe, dore nguyu uyu muntu nitsaruka tutumvikanye muzabihagarare. Yari yanyemereye ko tugomba kubana nk'umugabo n'umugore, none biranze. None biranze. Ahubwo bazanadukorere noneho abakundana batari umugabo n'umugore nabo babe bahabwa ubwo buryo, nabo basezerana ati dusezeranye ko ntazagwemukira, kandi ko wenda niba nzajya nkusohokana kangahe cyangwa nzakugira inama utabikora nawe akajya kubura. Ntabwo mbizi ibyo ibibazo byanjye bigarukiye aha. Murakoze cyane. Murakoze.